Tugiye kubumbura igice cya cumi na gatanu cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana ku cyisho kivuga ngo ibanga ryo gutsinda. Iryo banga ryo gutsinda nta muntu n'umwe utarikeneye, ariko nanone kuki byitwa ibanga? Urabanza utinde ku ijambo ibanga mbere yuko ugira ku ijambo gutsinda, kuko ni ibanga ryo gutsinda. Igice cya cumi na gatanu cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana twerekera ku musozo w'amateraniro, kandi dushima Imana ibihe byiza twagize. Imana yayoboye ubwoko bwayo ibuvana mu Misiri ibujya imbere. Ntabwo byari byoroshye kuko Farawo ntabwo yashakaga ko abamaranye igihe bagenda. Ntabwo byari byoroshye ku nyanja itukura, kandi Farawo yari yiringiye ko ahabasanga akabagarura hatabuze n'ibihano byagombaga kubabaho, kuko ntabwo yari aje akina. Ntabwo byari byoroshye mu butayu imyaka 40, ariko kandi yishingiye ubuzima bwabo. Imyenda yabo ntiyasaza, ntibabura amazi yo kunywa, ntibabura ibyo kurya, kuko Imana yari ibari imbere. Iyabanye n'Abisiraheli iri kumwe n'ubwoko bwayo. Ariko nanone ntabwo yabanye nabo mu byiza gusa, abacaga intege bagenzi babo bari bahari benshi. Ukutizera kwagiye kuba inkomyi mu bugingo bwabo. Imisozi ya Yeriko yabajyaga imbere bakabona bidashoboka, ariko Imana ikongera ikabamenyesha ko iri kumwe nabo kandi bari imbere. Reka rero iyo Mana yabanye nabo itwigishe kuyizera, kugira ngo natwe tubane nayo, tubone ibanga ryo gutsinda. Ndi umuzabibu w'ukuri, kandi Data ni nyirawo uwuhingira. Igice cya cumi na gatanu murongo wa mbere, ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana. Ntabwo iki gice Yesu yakibwirije iteraniro ryose n'abantu benshi, yari agiye gushakira ibanga abigishwa be bazasigara mu isi, bategura bagenzi babo, babwiriza ubutumwa hirya no hino, ariko bafite ibanga ari naryo ryagomba kubashoboza gusohoza inshingano abasigiye. Yesu ati, ndi umuzabibu w'ukuri, kandi Data ni nyirawo uwuhingira. Mu biti byose byari bigize igihugu cya Israheli, agati k'umuzabibu niko karangwaga n'intege nke. Ntabwo mu buzima bwako kashobora gutanga umusaruro kadafite icyo kazamukiraho. Byasabaga abahinzi b'imizabibu cyangwa se b'umuzabibu kugira ibiti bashinga kugira ngo uwo muzabibu uzamukireho, kuko nibwo buryo washoboraga gutanga umusaruro. Yesu rero abonye icyo gihingwa imiterere yacyo, aravuga ati, ndi umuzabibu. Ashingiye i Nazareti hatagira icyiza, ashingiye ku mashuri y'isi atari afite, ashingiye ku muryango avukiyemo utaruzwi, yigeranya n'umuzabibu w'umunyantege nke ariko wishingikirije kuri Data wa twese. Arakomeza ati, ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. Ikibazo, ni gute uyu muzabibu ari ukuri, Data wa twese akaba umwishingizi wawo, iri shami rirava he ritera imbuto, kandi ubwo rirahari? Umuzabibu ni ukuri, Data wa twese niwe ushinzwe ubuzima bw'uwo muzabibu. Nta mpamvu n'imwe ari bushyire imbere y'uyu muzabibu ngo bibe byaviramo inkomyi yo kugira amashami yera andi niyere. Iri shami ritera imbuto kandi riri ku muzabibu riravana he
iryo hame ryo kutera kandi riri kumuzabibu ukuri. Ese iri shami ryaba ryarigeze ribaho ritera imbuto? Igisubizo ni yego. Yesu atora abigishwa 12 habonekamo ishami ritera imbuto ryitwa Yuda. Riraboneka. Nta kibwirizwa Yesu yigeze abwiriza abigishwa be ngo ahisha ayo makuru Yuda, noneho icyo cyigisho yamuhishe kibinandaro yo gukira kwa bamwe wabura ubugingo. Amahirwe bose yabahaga kimwe. Bantu baraje bumva amateraniro sinaya yonyine n'andi bazayajyamo banagiye mu yandi. Ishami ritera imbuto riravahe. Kandi ntabwo Bibiliya ivuze ngo rizivanaho, ahubwo Bibiliya iravuga ngo ishami ryose ritera imbuto arikuraho Data wa twese wa wundi wishingiye uwo muzabibu. Ese ni Imana yaba irukanye Yuda ngo ave mu bandi? Oya, ahubwo icyari kimurimo nicyo cyamuvanye muri bagenzi be. Nawe Imana yigiza yo kugakiza kayo, ariko imbaraga iri mu muntu ituma umuntu we yiyigizayo. Igihe cyarageze Yuda atangira kubera inkomyi andi mashami. Cyagenze gute? Igice cya 12 cya Yohana, igihe Yesu ari mu nzu kwa Simoni, hari abantu benshi. Yuda atangira kubera inkomyi andi mashami. Mariya igihe yari asusa amavuta ku birenge bya Yesu, atangiye kuyahanaguza umusatsi. Yuda atariko, uyu mutungo upfuye ubusa. N'abigishwa batangira kuvuga ngo yego. Ishami ritera ryaritangiye kubangamira aye ashaka kwera. Yesu ati, none umaze kwezwa n'ijambo nababwiye, mugume muri njye nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye ku muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri njye. Murongo wa 6, umuntu utaguma muri njye ajugunywa hanze nk'ishami ryumye, maze barateranya bakajugunya mu muriro agashya. Nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ikibazo nanone, mbese abana b'Imana bafite umutima ushikamye ku Mana, icyo basaba Imana cyose bagihabwa? Yego, bashobora gusaba, nibwire. Nibyo? Oya, hari abantu bavuga bati Bibiliya iduha ububasha bwo gusaba icyo dushaka cyose. Ninde wasaba kudasaza? Ari kuko biravuga ngo musaba icyo mushaka cyose nta mupaka. Ahubwo kuko bagumye muri Yesu, Yesu akaguma muri bo, kuko baba mu ijambo rye, ubushake bw'Imana barabumenye. Gusenga kwabo ni kunyuranya n'ubushake bw'ijuru babonera mu byanditswe byera. Abasaba icyo bashaka cyose, bamwe haba ubwo baba banyuranya n'ubushake bw'Imana, bagasaba n'ibyo Bibiliya itabemerera guhabwa. Iyo batabihawe rero, batera Imana icyizere, bakagira ngo hari ibyo yavuze ishobora kuba yarabihindutseho, ariko si byo. Ahubwo mbere y'uko usaba, reba ko icyo usabye gihuje n'ubushake bw'Imana. Murongo wa 14, turagerageza kwihuta. Muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka, sinyibita abagaragu kuko umugaragu atazi ibyo shebuja ashaka. Mbisi inshuti kuko ibyo numvanye Data byose nabibahaye. Icyama nihabe iby'ubwira ukuri twe, kuko iri sezerano rirahari ko iby'agakiza byose Imana ikabishyira muri Yesu yabihishuriye abana b'Imana. Ntabwo dukwiriye kuba abashyitsi kugakiza. Oya, abahinzi b'igihingwa cyitwa ikahwa,
abatazi ibyo icyo gihingwa habubwiye bagiye gukaragira ikahwa bashobora kugirira imuhwe amashama toshye bagira ngo niyo azatanga umusaruro cyane. Iyo agiye gukata amashami nabwo yita kuri toshye nirirwaye arakata, kuko biratubwira ngo ishami ryose ritera rivanwaho ngo asigaye abone uko yera. Muribaza ko amashami umuhinzi w'ikawa akase n'imakasi mwibaza ko yashyirahe? Igisubizo, ahinduka asasira ikawa. Ariko na abari mu ikawa nabwo abari ku ikawa, tandukanya kuba mu ikawa no kuba ku ikawa. Ushobora kuba uri mu itorero ukaba muri korali, ushobora kuba ndi umubwiriza ariko nari muri Yesu Kristo. Kuba mu ikahwa no kuba ku ikahwa biratandukanye. Aya ari mu ikahwa nta buzima bafite, kuko aho akesha ubuzima yahavanywe. Utazakora ibyiza kandi koko ari byiza, ariko ukirengagiza icy'ingenzi cyo kuba muri Yesu ngo amagambo ya Yesu abe muri wowe. Arivanaho Yesu ati sinyibita bagaragu. Iryo ntabwo ari ijambo risaba gutekereza cyane. Umukozi wo mu rugo nubwo yaba umutoni, ntabwo byose byaba umuryango yemererwa kubyinjiramo ngo abimenye. Ariko Yesu ati ntabwo muri abagaragu, kuko nabanga nasize nabahaye. Ndakwifuriza kutaba umugaragu w'Imana ukaba umwana w'Imana, kuko umugaragu namenye ibyo shebuja ashaka. 16 simwe mwanoranyije ahubwo ni njye wabatoranyije, kandi mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto, imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye akibahe. Izina rya Yesu ni agakiza. Uzamwite Yesu kuko ari uzakiza abantu ibyaha byabo. Ngiyi impamvu y'izina rya Yesu. Nabwo izina rya Yesu ari ugusaba ngo byose tubyambaje mu izina rya Yesu. Oya, ahubwo ni ukuba womatanye n'agakiza ke, uri mu bushake bwe, uyoborwa n'umwuka wera. Iri jambo rarigize umujyanama. Mwizi icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye, kandi mugumyeho, kandi imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo imbuto igume ku giti hari ibyo iba yarihanganiye. Aburira ibyikuba ku giti, umuyaga, ibisiga byaguyeho, urubuto rujya kugumaho, hari ibyo ruba rwaranesheje. Ntabwo ari ugupfa kugumaho gusa, hari imiyaga, hari imiraba. Iyo miraba n'ibibazo nibyo bituma imbuto zidakomeye zivaho ku ikubitiro, hakazasigara izo gutanga umusaruro. Imiraba n'ibibazo rero nukabihunge. Umuhanga uzi kugashya ubwato ntabwo ahunga umuraba. Iyo atambitse ubwato nibwo umuraba umubirandura yinjiramo. Imana yo mu ijuru iduha imbaraga zo kwihanganira ibibazo, kandi duhe kunesha binyuze mu ijambo ry'Imana. Reka Yesu mugira neza adukomereze mu ijambo rye, aryandike mu mitima yacu, ritubere ingabo idukingira mu izina rya Yesu.